Turashuhuje cyane muribuka ko mwese kuri Microsoft Word twatangiye kuri introduction tureba iby'ibanze. Uyu munsi rero tugiye kwandika letre ya mbere, hanyuma tugiye kugira ibintu si letre tujye kwandika ni ibintu ni tujye gufata document wenda yanditse tuyeditinge tuyigireho nyine turebe uko ushobora gukora ibindi bintu byose wenda wumva wifuza. Tuvuge reka dutangirire kuri ino dokima. Urugero dokima twari twakoresheje ubushize twari dufite hano amagambo none page imwe. Tuvuge wenda ushaka hari ukuntu ushaka kudekora urupapuro kudekora, ni ukuvuga ngo ufata ino page ushaka kudekora ukaza hano muri design. Iyo uje hano kuri kuri design ujya urabona hano ku ruhande hari ahantu hari akantu ka page borders, ukanda iyo ukanze kuri page borders ubona akandi gasikurini baba baguhaye, ukajya hano hepfo haba handitse kuri add. Ushobora guhitamo akantu ushatse wenda reka tuzereka duhite maka, noneho uhitamo uburyo kaza kubaka kuba kameze ku rupapuro. Urebye kuri kino gice cya hano ku ruhande rw'iburyo hari ukuzenguruka hose, hari word document, hari wenda this section, wenda ushobora guhitamo bino, ushobora guhitamo uko biza hejuru no hasi, ushobora guhitamo gutya, ushobora guhitamo gutya cyangwa se section zose ukabishyiraho. Noneho iyo urangije guhitamo option wumva wifuza ukanda OK. Urabona ko bihita biza kuri page byose, urabona ko kuri page yose bihita biza. Noneho ahangaha ni kuri page borders, uko bakoresha page borders. Nimba waragiye ubibona wenda ku ma cover page, ku bantu benshi baba bakora mu cover page. Noneho ikindi wenda ashobora guhindura color, page color, ushobora wenda kuyihindura ubururu. Urabona ko ujya hano kuri page color ugahindura ubururu, ni ibintu byoroshye. Noneho iyo umaze kubona wenda ibara wumva wifuza nyine uhitamo, urabona ko uhita rijyamo rikaba kare. Ni ukuvuga ngo ahangaha twari turi mu kintu kijyanye na design. Kuri design rero nanone hari uburyo wadingamo watermark, uzabona uburyo bwinshi n'impapuro nyinshi zirimo ibintu byanditsemo nk'imbere bitanditse, ariko wenda bitagaragara ku rupapuro nyine biri munsi y'ayandi magambo, ibyo byita watermark. Ni ukuvuga ngo ujya hano kuri watermark, na none turacyari muri design. Urumva hari bino by'ibanze nyine ushobora guhitamo, ariko tugiye kwa dingi yacu. Ujya kuri custom watermark, ugeze kuri custom watermark ushobora gushyiramo ifoto, picture cyangwa se text. Ujya hano kuri text ugaselectinga, kandi ugahitamo ijambo ushaka ko riza kuza mu rupapuro ari watermark. Ngo duhitemo IST yacu kuko niyo turi gukoresha cyane. Then diagonal horizontal, reka dushyiremo diagonal, hitamo n'uburyo, kanda OK. Noneho urabona ko hari na kara twashyizemo, na kara urabona ko IST yacu nimba witegereza neza irimo usomeye hano, iyi niyo bita watermark. Ubwo ni uburyo bubiri ushobora gushyiramo watermark. Wakoze kubana natwe, naho ubutaha wibuke gukora subscribe, share na like. Thank you for watching.